Hello? Yes. Yakuda, kuki utaranzanira keke kandi uyu munsi ari anniversaire yanjye. Na mama sinzi ahantu ari, mwese mwagiye mwansize. Okay. So, ndategereje ubwo nyine ngo ndabona mbibona. Dahina, meze gutese. Meze neza. Cyane umva uri kuri phone muri uravuga cyane. Uri kuvuga nande? Umva rero kuvuga daddy, ndi kumubaza ngo keke yanjye igeze. Nawe ntabanyitayeho kandi urabizi ko kuri anniversaire gutaha ntabwo yayijemo. Asundi mama ari. Sha mama nawe nzamuyakiye. Ako daddy buri araza nuko urabizi muri company bigira akazi kenshi burusha gusanga nyine ari mu kazi kenshi ari karaza. Nagapfa kubona umwanya ariko nagapfa kubona umwanya ariko ndi umwana wawe. Ako nayo ndari nga musaza wawe ndaza kugufasha. Nubwo se waneguye gift gift yawe ndaza kuyigwa mu kanya wese. Ese undi gutakora zidede kandi ndavuze ko atagusaka mu gutarazikora kuzikora ko navuze kambe ndetse nzazikora ashize nk'utwumweru na tubiri. Aha na ninja mu rugo inamba riri. Happy daddy nacu dada ritonda ndabizi nacu yagira. Okay. Anniversaire yawe se nditeguye gift. Anniversaire yanjye nacu ndi ko asundi. Ni mpamvu bona baba. Bamugari warumbwiye ngo mama iri. Shimwe nawe nzanakiye. Katumumage kuri phone tumubaza. Wasanga ari muri za makeup ziwe. Okay, kandi inshuti zanjye mbyihorere n'ubundi ndategereza ibyo ababyeyi bacu baza gukora. Ubwo namwe ndabaza kubareba nyine kwinjira hanze gufata fresh. Ako se sister uriya ni iki nakora ngo yishimira ko mbona yirakaje kenzi ko adakunda ibintu byo kwirakaza. Ngiye kumukora surprise, ngiye kumenaho amazi natishima sinzi. Rambonero ndane binabamuriye koko ndabona amazi y'ikintu amereza. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Dahna. Happy birthday to you. Sha, umba musige. Oh yeah, sige. Shamwe bite. Kana wese kona haje. Ego. Shashi nagura gutererana. Shashi nagura na bebe. Shamurite. Ikeka ikirimo n'umunyu mwinshi. Ndako gaswari keshi. Nye narakaye. Ariko mutari buze kuza. Zo mujenyane ifite. Ahubwo uzina na ibintu byatubayeho ahubwo. Batwibagiwe kuja kubera gushyuha gusa. Nari kubwiye mupupe. Numenya amazi. Barende mu cyumba nabihoresha. Reka njye gudura ndumva natose. Amazi cyane. Wode byanje gundura toshuri. Ajya guhindura uzari icyuma tujya kana gakeri. Sha uyu mukobwa nawe mwana yanjye base laptop yaka ibiki byose. Seka tazana kiba cyuma. Dahina. Ese kutodora cyuma ngo dukati kekera. Banje ndi gushaka. Sha nayo wagira ngo nibagiwe iphone. Base laptop iri kwaka. Shamva. Ngo Arishimye ku bana we ariko kano gakeke kasa neza we. Panela. Ikatanye n'igi. Aratukatanisha. Ubu papa wanyibereye mu kazi ntazi ngo ni ibiki. Akambwira ibyuri ya buri gihe anniversaire yanjye yose aba ari mu kazi bize. Ariko natwe turatwika koko. Ngoza nitunganye. Inyama abana banjye kiyasha. Dahna. Mudara kubaza iki. N'amazi amaze yo kumena. Ngo birthday. Ariko Merci. baba
nuko imeza ya ni ya mama nzonera gift yawe. gift ndego mu kanya. Azakuzanira indazi navo. Uyu ni keke utegereje. Utajya kuyizana none Sikada kuda keke se. Isigaye mujyane muri firigo nzajya ngenda ninge gukega. Ego shaupa keke irahari ni yawe kabisa. Ariko uyu munsi uragenda neza nubwo papa wadahari. Nawe kasaba kamutwaye koko. Atwiriye iki? Utarya keke. Cyategereje twumve ngo karibu umukiriya cyangwa karibu umushyitsi. Nani indirimbo mwashizemo back mu matwi. Ariko turabyina nyuma. Nikaya tujye. Ndetse wabona turahatwika. Ariko nikambwirira umusaza. Umva cyiki kamwana uri abari mu kazi karamuheranye. Yo kuza kavanga muri rugo habaye. Ngo Ako ndakunda akazi. Kindi mama. Nube. Nica muzi wari mu shopping gusa muri bukarya. Ati bino papa wavuga nibyo. Ndicyo nakiwe ibintu papa bavuga nibyo. Bamusanze yari. Nibyo. Musanze yari. Ntabwo babeshya ahubwo mwe nuko mutabyumva. Nde yakurije school wasubazera. So sinzi impamvu kira. Nanyo mba nibereye kuri company. Nibyo bisatse. Bino bisatse ngiye kubikuraho mama. Iminsi mikira mubona n'abayakana keza. Ngereze nde. Wowe. Namaze cyumwe n'imigambi vugarati. Ndambiye ko yongera ibindi bibiri byo. Byo nyine byo kubitekerezaho. Abeshyo ngo. Ako ntago ari cyo. Nubwo yakoze gusa kwa kivuga. Guseka kino. Cyariye kivugishwa. Gari sabwa uragarya keke. Umusabwa muragurya keke. Nta muntu utayigibaho. Ngurwe nta muntu ugeta yayibaho. Nese ushize kutayiriye kuri anniversary yawe. Ntabwo nikunda ariko ndayiye. Nuko ni kuri anniversary nishimye cyane. Ushimishwe n'iki se? Nuko sister yagize imyaka 18. Ni myinshi cyane. Mfite imyaka ku inzoga. Imyaka yo. Kujyana usashobora. Buri kintu cyose umva nayibyaye umva tuzatujya gusangira byere wakino Umva cyane. papa yinje mvuga ngo wakino Ibaze mama ibintu uvuga babikuye mu mafilime. Ngo wakino we. Ndetse kuvuga mu mafilime biri byo naho nari mbizi. Ubyo bya filime. Sasa sinzi filime nigeze kureba byumvamo. Nawe guti. Nava ngo wakino none bazina mu. Nabo kigeze nawe. Same no nawe ibintu ariko. Akubwira ngo Yebura. Vanga bari kampani naskoma ari mu gihe. Shaka amafaranga umusindisha. Ubuzima buracyo cyakora maze imyaka myinshi nishimye. Ndi kwiginya ryanjye zongera no kubumba. Iki mpanze ejo umva weekend ni ukunjyana niko yawe. Ntabwo uyu mwana we niba imfura sine kugukira. Ngo weekend ngo kumujyana ngo muyange we. Ntabwo nagiye vaje muri company. Nagiye vaje muri company ya kuchere. No rugo tusigaremo abantu. Rugo biri. Mwenyine. Oyo wa gatatu ni. Cyaki ko gishizaza. No stress. Aho mpamvu ziko nabo witwara n'abana batoya. Uwo mbona ibintu uri kwigira ngewe. Asa bakumaze. Ubu ngo ni muri viziyo. Ariko ubugira ngo Babylon. Uye nyemba gira ngo mene n'abandi bamama nyine mbone na nyine abana bawe nabo mbona nyine mweze nk'abana bawe. Nyine ndibya. Ako mbona ari byiza. Ubu subona ukuta nuza kugere ku mukazana tuzahita vuga tufite mail bayo musana. Ngora. Esha keke yakwica n'umuntu. Ndumva amazi pe niyo yanyuma. Iko. Cyane. Gisigaye rero no kutubwira ijambo nko mu mazi imyaka 18. Tubwire. Mwakoze kuzanira keke. Ukoze uko bavuga ijambo. Nise nyine n'ibitondo. Kuruse. Nise sasa nabaye umuntu mukuru. Reka twumve ko. Okay nyine reka mbibabwire umuntu. Aha itunganye. Aha zamura umwuka umanuri. Aha. Manura gashe. Mwakoze kunzanira keke mu ngore uyu munsi ariko arabura ikintu kimwe. Ukuri kuvuga wirya? Cya kintu kibura. Nabaye umuntu mukurerega. Umukobwa babugusa no kwirya. Subiramo. Ngiye ngufite gift ariko. Genda nyine uyizane. Ni waye negereje nta jambo vuze. Rivuze se ni ibyo ngiryo Yishira.
umva byanze warekewe ngiye gukorera tujye kiriya kirungu cyacu nacyo dusigire nyine uriya musaza nawe azi ko byayibeye wow umukobwa mukuru nakuzaniye akantu keza kagezweho agashanete hano nta weekend nzahasumi ariko shawara ko basha bebe yego ko umuhungu wacu arakuze asigaye azi kumenya iby'abakobwa yego shana nabona azamenya gufata umugore we neza akambafasha de boye gahunda ni muri salon weekend ni wirushye oh wow shani case merci kandi ubuseka baze kano ko dadi yakaguhaye uzambara tubeye ubundi ashize igihe kimwe tutatangurira gift nakuramo shaka naho shayaraka kandi akagura wagize ngo nabasore aratwika batukugurira none wakoze nawe ukibona ko nakuze umusheri umutipe uzaturika nawe bwa mbere azaba ameze ati nzeke zari umukire kugeza ahita agura iPhone niyo satangureshe umukwe wanjye akayigurira nubundi iPhone ntabwo uyikunda niba ufite ntabwo uyikoresha ngo uzakugura iPhone ariko nkeneye yasohotse ejo ebyiri si ubwo wazibase icyo bakuguriye katauzayigura abahungu baragowe sheri urakuze uzashaka umuhungu w'umukire afite imodoka epfa n'imodoka shajya gutwara ariko ubundi papa dutwara rimwe mu mwaka ubwo uravuga ukavuga nuri umva byani keke ujyana iyi ngiyi wa muhungu arayirya shadade ntabwo yarya iyi ngiyi ayishyira muri frigo ibikiramo papa wacu ashyira yijyana ishusho twaza musaza wawe nawe ngo wakuze rero wari utangiye kwigira wa danje ariko umutwazi amutwaza sha ega abana yewe sha abana banjye bamaze gukura disi baba we uriya nawe yavuyemo inkumi nziza uriya nawe avamo umusore mwiza ikibazo mfite umunsi umugabo wanjye yamenye ko hari umwana urimo atari wowe kazabibwirwa n'iki kanyiri nshaka nimero wa muri nzamubaza amakuru ya kiriya kigabo nafungishije kera kanuzi none ngiye ntabwo nyansindwa nzashaka icyo nakora kuriya mugabo ntabwo yazananye ngiriza ubuzima wapi myaka ishize ni myinshi myaka 18 yose irashize nta gakuru umunsi umugabo wanjye yamenye ko biriya bintu bushaka kanjye kazaba karangiye kabisa kambyikure ngende